abakire si abantu amafaranga ni umuzi w'ibibi byose amafaranga ni amabyi ya satani wigeze kumva abantu bavuga ibyo ngibyo kandi nawe ushobora kuba ujya ubivuga wari uzi ko kuvuga ayo magambo byerekana ko utazigera utunga amafaranga iyi nuna yatunga azaba ari makeya ntushobora gutunga amafaranga menshi ubyumva gutyo icyo ni ikibazo pe muri iyi video rero icyo tugiye kuganiraho ni uburyo amafaranga atari mabi bishobora kuba bigutunguye amafaranga si mabi rwose ahubwo ibyo umuntu atekereza bituma atayageraho kurikira iyi video irangize tuganire ku mafaranga cash uyu munsi tugiye kuganira ku mafaranga urakaze neza nge ni Didier Joye ikaze rwose kuri YouTube channel yanjye hano tuganira ibintu byinshi bitandukanye birimo ubuzima busanzwe amafaranga ari nayo tugiye kuganiraho uyu munsi business business ni kimwe n'amafaranga hafi aho n'utundi cyane rero mbere yo gutangira ikiganiro cy'uyu munsi ndakwinginze kora subscribe iyi kora subscribe kuko video za hano ntizikagucike rwose ujye ubu wa mbere kuzibona iyi ujye ubu wa mbere kubona video za hano igenzi ishyizeho video zanjye yego wayikoze wakanze na notification kugira ngo ujye ubona izi video nkizishyiraho niba wabikoze noneho dukomeze urakoze cyane rwose noneho rero ikintu tugiye kuganiraho uyu munsi ni amafaranga menya amafaranga amafaranga ni iki kuki se ubundi abantu badakunda kuganira ku mafaranga iyi hari ibintu ubundi abantu badakunda kuganira mu buzima amafaranga ni ibintu bijyanye n'ibitsina ntabwo abantu bakunda kubiganiraho uyu munsi rero tugiye kuganira ku mafaranga uzi igitandukanya abakene n'abakire si amafaranga kuko akenshi niyo waba ukomoka mu muryango ukize ntabwo uba waratangiye ukize oya abakire n'abakene batandukanywa n'imitekerereze kugira ngo ubyumve tekereza uko abakene baganira ibuka ibintu natangiye mvuga mbere baravuga ngo amafaranga ngo abakire si abantu baravuga ngo amafaranga ni umuzi w'ibibi byose bakanavuga ngo ni amabyi ya satani nuko nguko baganira nese ubwo ikibazo kiri ku bakire kandi abakire ni bo babatuka ubwo se abeza ni abahe urumva ko harimo ikibazo none iyo mitekerereze nanone y'abakene ituma bakomeza gukena kurutaho itambuka uko bavuka famiye zirimo abakire bahererekanya amakuru y'uko bagomba kubaho bigatuma zirushaho gukira iz'abakene nazo zihererekanya amakuru y'uko bagomba kubaho bigatuma zirushaho gukena bitekerezeho urugero ngiye kuguha abakene bakunda kubwirana ngo jya ukora cyane numara gukora cyane wirinde risike nyinshi kuko ugiye muri risike nyinshi wabura n'utwara ufite nurangiza uhatanire kugera ku by'abandi bari hafi yawe bose bagezeho nguko uko abakene batekereza wabyumvise kora cyane numara gukora cyane wowe wirinde utazaburana duke wari ufite nurangiza ube nk'abandi bose bari iruhande rwawe nguko uko batekereza bitandukanye nuko abakire batekereza abakire batekereza ko ugomba gukora cyane nibyo ariko ntabwo ikibazo ari ugukora cyane ahubwo ni ugukora ibintu bifite agaciro noneho ukongera n'agaciro kawe ukarushaho guhembwa menshi ikiranga umuntu wagize imyumvire y'abakire iyo umukoresheje akora kugira ngo akuzanire rezilita akwereke ibyo yakoze narangiza akubwire ngo nkeneye amafaranga arenzeho akakongeza amafaranga icyo ni igihe akiri ku kazi kandi ntabwo nako akamara igihe kinini kuko uko akomeza kongera agaciro ke aba bosi w'abandi nabo uko aba bosi wabo bakamwinjiriza andi ngira igitandukaniro rinini kandi iryo tandukaniro rirabatandukanya cyane hari video nigeze kureba y'umugabo witwa Douglas wo muri South Africa avuga ibintu bishimishije bituma ukangura ibitekerezo atanga urugero rw'uko abakire n'abakene uko bigisha abana bihabanye uti gute aravuga ngo umukene yigisha umwana we ko akazi ari nko gufata ingorofani uko uyicunga buri saha imwe bakajya baguha igiceri buri saha imwe bakaguha igiceri
umukene we uwo ni umukene ubyigisha umwana we urumva umwana kugira ngo abone 500 niyo bamuha igiceri cy'ijana bimusaba amasaha 5 kugira ngo abone 1000 bimusaba amasaha 10 n'abakeneye 2000 amasaha 20 bisobanuye ko akeneye gukora utuzi twinshi ku munsi niba akazi gasaba amasaha 9 aho bitandukaniye n'umukire rero ni hehe ntaga ikingenza ro gukora imirimo myinshi ntaga ro kuva ku kazi ujya ku kandi oya no kugira gaciro ke kugitike noneho fata ya ngorofani umere nkaho buri saho yicunze iri bube yagiye mo zahabu birumvikana ko zahabu ukwijya mikaba nyinshi agaciro kariyongera ku buryo noneho ya ngorofani igenda igira gaciro karenze ako yari ifite ngako ngo kuko abakire bigisha abana babo ugomba kongera gaciro kawe ntago ugomba kongera ingufu kuko ingufu dufite n'amasaha dufite arashira ntago dufite amasaha arenze 24 ku munsi kandi ntago yose wayakora ikigenziro ni uguhora wongera agaciro kawe buri munsi buri munsi buri munsi imyumvire iratandukanye ibyo rero bitugejeje ku bintu 8 imitekerereze 8 cyangwa ibintu 8 ushobora guhindura muri wowe cyangwa ushobora gukora kugira ngo noneho amafaranga kuko amafaranga nayo ari mu bituma umuntu atera imbere niba intego yawe ari ugukora kagira ibintu geraho amafaranga urayakeneye niyo mpamvu twese tujya ku kazi yego rero ibintu 8 tugiye kuganiraho uzabizirikane icya mbere ikuremo kwanga abakire ntuzongere kuvuga ngo abakire si abantu oya hari impanuka yigeze kuba noneho abantu bagwa bari bagiye Buganda hari noneho bamaze kugenda bakora aksida bakoze aksida umuryango wose urapfa hasigara umuntu umwe maze umuntu aravuga ngo ubwo ngo kuko bari bagiye bari mu modoka yabo bakaba bakoze aksida ngo bari baranze Imana ngo buri Imana yabahari umva nawe iyo myumvire abantu bagize ibyago ariko kuko we yumva mu mutima we yanga bakire ngo buri Imana yabahari wasanga batari bakiyumvira ngo kuko bigenda abantu benshi banga bakire niba wanga bakire rero ntago uzigera ubumukire kuba umukire ni ibintu ukorera ukavuga ngo ndakoze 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 bikagenda biza ntago umuntu avuka ari umukire niyo wavukira mu muryango w'abakire utakomeje gucunga wakena rero abakire si babi ntago umukire ari mubi ikindi nanone ni ibintu bishoboka ntago ari ukuvuga ngo ngo niba waravutse utari umukire wanya atari abakire ntago uzigerukira birashoboka hari benshi babikoze ntago abantu bose babakire ari uko babivukanye nanone kandi ntukazajya wumva ko abakire ari abantu mu Kinyarwanda babyita impfumfu kuba ari impfumfu ari abantu batare kuranga abantu bagira ubugugu oya umuntu ashobora kuba niba umuntu afite miliyoni 100 ntago uri buze kumugurisha ikintu ngo ahite kuko ko kanya riza afite aho hafi wenda zifite kuri credit card ngo ikintu wari kugurisha igihumbi kimugurisha 3000 oya azi gucunga amafaranga ye ntago bivuze ko umuntu azi gucunga amafaranga ye ari uko agira ubugugu hoya ntago ari bibi kumenya gucunga utwawe ndabyemera ko abantu bagira ubugugu ariko abakire ntago bose bagira ubugugu icya mbere turacyumvikanyeho reka kwanga abakire abakire ntago ari cyo kibazo ntago abakire ari cyo kibazo abakene bafite hoya ikibazo kiri mu myumvire icya kabiri reka kwanga amafaranga ushobora kwibwira ko ndi kuvuga ngo kunda amafaranga gukunda amafaranga cyane si byiza sibyo ariko nanone nukomeza kwanga amafaranga ukumva yafitiye urwango uzahura n'ibibazo n'ese watunga gute ikintu wanga cyo si ikibazo ni ikibazo ta icya mbere menya ko amafaranga atari umuzi w'ibi byose abantu bakoresha bibiliya bakayobya abandi nihe muri biranditse ko amafaranga ari umuzi w'ibi byose muri bibiliya haranditse ngo gukunda amafaranga n'umuzi w'ibibi sibyo by'ubwoko bwinshi sibyo gukunda amafaranga n'umuzi w'ibibi ntabwo wavuze ko amafaranga ari umuzi w'ibibi ikindi nanone jyumenya kugomba kuvuga ku mafaranga hari abantu uvugana nabo amafaranga wayavuga ngo uri kwiyemera ngo ufite angahe se icyo ni ikibazo n'utavuga se ikintu utavuga ikintu udakunda ntushobora kugitunga emera kuvuga ku mafaranga nibwo uzamenya uko bayakorera emera
gukunda amafaranga ntago mvuze ngo yakunda urukundo rwa rundi rurenze urugero uru rutu rw'ukunda abantu yariko niwumva ko mu mutima wawe wanga amafaranga ntuzigera uyatunga ibyo rwose ubyumve kandi ubyembe tugeze ku kintu rero cya gatatu icya gatatu ni ikihe itinyuke kutitinyuka nabyo biva mu muryango twakuriyemo tekereza urugero ngiye kuguha umwana wavukiye mu bakire tekereza mu bantu ugibona inaha umwana wavukiye muri famiye nyinshi z'abakene cyangwa se ziciriritse aba yaragiye ku ishuri bakamukubita ngo agomba kwiyogoshesha gutya urumva mwarimu mubona nk'umuntu murenze cyane uko niko kurabona umuyobozi niko kurabona umuganga aba yumva ari umuntu uri mu rwego rwo hejuru ariko umwana w'umukire sikwarerwa agomba kujya ku ishuri akamenya ko mwarimu ari umuntu ubereyeho kumwigisha ntagabereyeho guhora bakwepa na bicana ngo wiyogoshesheje wambaye naboya ku ishuri ujyayo wambaye bishyize mu gaciro ntago ari ngombwa ngo use n'abandi bose ba wowe wambara umwenda ushaka nurangiza ugende wige mwarimu nakubwira muganire muvugane ntago imbere ya mwarimu baceceka ushaka kuba ufite igitekerezo ushaka kumuha ariko abantu benshi bavukiye mu miryango ikennye umva ko ubuyobozi n'abandi bantu ari abantu bo gutinywa ibyo rero ni ikibazo gute nujya muri banke ufitemo amafaranga ukajya kwaka manager wa banki inguzanyo uzumva ko ari umuntu uri hejuru yawe ntuzumva ko bamushyiriye aho ngaho ngo agufashe nugenda ukajya bijya bibaho umuntu akagirana ibibazo n'inzego za leta nibaza kukwishyuza imisoro ntabwo uzumva ko abari abantu bashyizweho ngo bagufashe ko ari wowe utuma babaho uzumva ko ibyo bari kukubwira byose ari byo itinyuke umenye ko ushobora kugenda ukabwira umuntu washyizwe hariya ngo agufashe umuntu ufite akazi mu rwego runaka ntabwo abereyeho kugukandamiza abereyeho kugufasha itinyuke ibyo bimenye umenye uburenganzira bwawe nibwo uzagira amafaranga ntabwo abantu bose ukwiriye guhora ubatinye wujya n'ubatinye ntabwo uzigera ugira amafaranga nk'ahandi ugenda ukajya gutanga ruswa zitari ngombwa serivisi bari kuguhera ubuntu ukajya kuyitangamo ruswa wabona umuntu ari gukora hariya ari muri banke ngo mayese nguriya namuvugisha iki ntabwo uzigera umutinyuka ngo ugende umubwire ibyo ukeneye itinyuke ikindi nanone nk'uko tugeze kubiganira muri izindi video nakoze jya utekereza nurangiza ugira ibikorwa byinshi uko ujya ugira ibitekerezo uko ugira ibitekerezo ubihinduremo ibikorwa utekereze uzane ibikorwa uko ukora niko ushobora kugira amahirwe yo kugira amafaranga ikindi cya gatanu jya ugerageza kutagendana n'abantu bafite imitekerereze y'abakene ariko nanone abo hari igihe haba harimo ababyeyi bawe harimo abo muvukana ntabwo bisobanuye ngo uzareka kugendana nabo uzaba umwirasi oya ahubwo gerageza kugira abantu mugendana bafite ibitekerezo bigufasha kugera ku mafaranga nyine bafite ibitekerezo byiza bakunda kuvuga ko umuntu aba ari navuga mu kinyarwanda sinzi ukuntu babyita average y'abantu batanu bagendana nawe ni ukuvuga ngo ufashe abantu batanu ugendana nabo nawe uba umeze nk'igiteranyo cyabo cyose ugabanyije gatanu sinzi uko nabivuga mu kinyarwanda uri moyenne y'abantu ugendana nabo batanu gerageza rero abo batanu baba abantu bakuruta abantu bakurusha imyumvire y'amafaranga bakurusha ibitekerezo ku mafaranga numara kuba uri kugendana nabo nawe ibitekerezo byawe biziyongera icya gatandatu rero ni iki nkunda kukivuga mu mavideo yose imenyekanishe abantu bamenye ibyo ukora ibuka cya kinini nigeze kuvuga ngo ongera agaciro kawe turi mu gihe cya digitali igihe tekinoloji yoboye ubungubu rero hari ikintu abantu batumva uko waba uzi gukora ikintu cyose utazi kukimenyekanisha ntabwo abantu bazigera bagikunda ubuse Beyonce niwe muntu ufite ijwi ryiza kuruta abandi bose ku isi ntabwo ushidikanya ko hari abantu bashobora kuba bamurusha kuririmba benshi cyane ariko turamuzi tekereza Beyonce uri umuntu woorganiza utegura ibitaramo ukamutumira niyo haba hari umuntu uzi kuririmba bingana iki kuko we yaramenyekanye niwe waha amafaranga menshi ibyo birumvikana cyane niba rero ufite ibintu uzi gukora
jya kuri stati yawe ubivuge, ubivuge, ushobora gufata telefone yawe ugatangira ugakora video, bivuge, menyekana, gerageza umenyekane. Uko umenyekana niko agaciro kawe kiyongera. Umuntu kubona buri munsi ntago azagufata nk'umuntu usanzwe. Tekereza uramutse uzi umukordonier usanzwe. Si ubabona muri karitsiye abantu bakora inkweto, ariko tekereza uzi umuntu ufite ahantu akorera inkweto, aho hantu akaba buri gihe akora video agakora utuntu dushekeje kunahanagura inkweto. Uku birumvikana ko inkweto yo yashitswe ajya kuyimwa akaguca 10,000 ushobora kuyamuha, bitandukanye n'umuntu usanga yicaye ku muhanda. Gerageza rero umenyekane, wihe position, uvuge ngo njyewe ndahangaha kuri uru rwego, kandi abantu bose ubereke ko ari urwo rwego uriho. Uko abantu beretse niko bagufata. Ntabwo icy'ingenzi ari ibyo ukora uburyo ari byiza, ahubwo uburyo utuma abantu bagufata. Ibyo ngibyo nibyo bituma bashobora kuguha amafaranga afatika. Ikintu cya karindwi, ntukazigame, ahubwo jya ushora. Kuzigama si bibi. Nubyara n'umwana uzatangira umwigisha kuzigama, ariko nagira amafaranga runaka ashore. Kugira ngo byumve, fata urugero mu minsi ishize nabonye. Umuntu yaranditse ngo banki ni iki? Aravuga ngo banki ni ahantu abakene, kuko baba batazi icyo bagomba gukoresha amafaranga yabo, bayajyana ngo bayababikire, byarangiza abakire, kuko amafaranga yo gushyira mu bitekerezo byabo yashize, bakagenda bakabatiza y'abakene, bakayakoresha bakazana inyungu. Umukene igihe akeneye amafaranga yakagaruka kuyafata. Uri kurwumva neza? Banki uragenda ukayiha amafaranga yawe ikayaguriza undi muntu akayashora mu bitekerezo bye akayagarura, wowe uri mu biki? Warayabitseyo. Kubika amafaranga ntacyo bitwaye, kwizigamira ntacyo bitwaye, ariko gushora birunguka. Gushora birunguka. Ushobora gushora ugahomba, ariko uba uri kwiga, uba uri kugira ubwenge bushobora kuzana andi mafaranga. Gushora birunguka, kubika amafaranga ni ukuyabika, ni ukuyabika nta kindi biyongeraho. Ikintu cya karindwi ni ikihe? Jya ushora amafaranga, ntukayabike ntacyo uri kuyamaza. Icya munani rari nacyo cya nyuma ni iki ngiki? Ibyo abantu batekerezaga kera ko ari byo biteje akaga, ubu ngubu nibyo bigaragara ko bidateje akaga. Iki kintu ucyumve neza ngo risky is the new safe. Risky is the new safe. Cyangwa ubicuri kuvuge ngo safe is the new risky. Donc ibintu abantu babonaga kera ko biteje akaga, ubu ngubu nibyo biguha ahazaza. Noneho ahubwo ibyo babonaga ko biguha ahazaza nibyo biteje akaga. Uti gute rero? Kera icyo umuntu yumvaga akazakora ni ukugenda akiga, yamara kwiga akabona akazi keza, yamara kubona akazi keza akagakora, karangira agafata amafaranga ya pansiyo akiryamira. Ubu rero biratandukanye, akazi karabuze. Nakubonye ushobora kukavaho isaha n'isaha. Abantu benshi babaye ibisambo, amafaranga yawe ya pansiyo hari igihe utazayabona. Bitandukanye na wa muntu noneho we utangira avunitse, akavunika imyaka 10, imyaka 15, 20 akaba yicunga, yaragiye ku murongo ashaka mu buzima, sinzi niba nakeneye pansiyo y'iki, arakora kuzageza igihe ashakiye, igihe azaba naryamye bazaba bari kumukorera. Ngibyo biratandukanye. Ntabwo ikigenza ari ukuba nk'abandi bantu bose bari iruhande rwawe, ngo niba abandi bantu bose bashaka akazi nawe ugashake. Niba ushaka amafaranga ya nyayo, ntuzayabona wicaye mu kazi ukora amasaha 9 ku munsi andi ukajya kuryama. Oya, uzayabona ufite abandi bantu bagukorera bakayakwinjiriza. Bizakuvuna mu myaka 10 ibanza, bizakuvuna mu kindi gihe kibanza. Ariko icyo nizeye, ntabwo ndamara imyaka 10 nanjye mbikora, ariko icyo nizeye, icyo isi yerekanye, ni uko ibyo ngibyo ari byo bigezweho. Ikigezweho si ukugenda ngo wicare ukorere undi muntu. Oya, ikigezweho ni ugukora ibyawe, ukabikora, ukabikora, ukabikora. Ngibyo. Urugero ngiye gusorezaho, ushobora kureba iyo video kuri YouTube channel y'umuntu witwa Danlock. Yasobanuye icyo akazi ari cyo. Abantu benshi bashakira amafaranga muri sisiteme ibereyeho kubakenesha. Ubundi kwiga
n'akazi k'amasaha 9 byaturutse hehe? Kera habagaho ubwoko bubiri bw'abantu bubiri, habagaho abakire abantu bayi bakize cyane bibwami na hehe hose n'abakene. Haza rero ikintu kitwa industrial revolution, igihe hatangiye kuvuka inganda. Noneho abantu bavutse mu miryango y'abakene bagira ibitekerezo babihinduramo business, inganda bakora amamashini, ayo mamashini atuma baba bakire, binjira muri rwa rwego rw'abakire bakira. Kuko abandi bakire bakira babaga baravukiye ibwami bari muri famiye zikize, ntago bajyaga mu bintu by'inganda cyane, bakoraga ubucuruzi busanzwe. Abo ngabo rero baje bafite inganda, kandi ufite uruganda ugomba guha abana akazi. Baragenda babwira abahinzi bati murekeraho guhinga, ubu dushobora kuguha akazi ukora kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, weekend ukiruhukira, ntuhinga ubuzima bwawe bwose, warangiza n'igihe ushaje tukaguha pension. Ayeye, abantu benshi bumva ari byiza, kandi koko byari byiza, bava mu buhinzi bajya mu kazi. Bageze mu kazi, uko ukora ugakora ugakora, abashinze inganda babona ko hakenewe noneho abantu bayobora abandi, bakaza bakubwira ngo rero mwaje gukora hano mutize, ubyumva gutukiye ukiga, warangiza wamara kwiga ukazaza nkaguha kuyobora aba bantu bandi, munakumva ari byiza, akagenda kiga agahita aza akamuha promotion akayobora abandi bantu. Ibyo nibyo byatangiriye Burayi, niyo mpamvu n'abanyaburayi bakunda ibiruhuko aribo ba promoting kwiga. Yego, revolution industrielle cyangwa se industrial revolution yatangiriye Burayi. Noneho rero wava kwiga bakubwira none se wazasubiye none uko managing aba managing abantu kagiyobora abayobora abandi bantu ngo kuko tuzi twubatse. Ariko se nyuma y'igihe ibyo ngibyo biracyagezweho ntibikigezweho? Ubu ngubu technology none iri guhindura ibintu, buri muntu wese ashobora gutangira ikindi kintu gishyashya noneho, ibyo ntago ari byo bikigezweho. Kuko urumva ntago uzigera wongera amasaha ukora niba ukora 9 nyine nayo ngayo. Nicyo ni ishuri ribereyeho, ubona ko ishuri abana biga amasaha 9 babirebye kugira ngo baforme nyine bazakore mu ruganda, nicyo bashyiriyeho kwiga. Ngicyo uko isi iteye. Niwumvise uko iteye rero uzareka kwanga amafaranga, ureke kwanga abakire, ahubwo uhindure imitekerereze yawe. Ubwije ukuri, nuramo kuhindura imitekerereze yawe ukareka kwanga amafaranga, ukareka kwanga abakire, ubuzima bwawe uzabuhindura. Iyi yari video ya 14 muri video 14 zirimo ibintu bishobora kugufasha gutera imbere mu buzima. Niba utarazirebye zose ndakwinginze mbabarira ugende kuri YouTube channel yanjye, ukande aho ngaho hagusubiza imbere kuri channel yanjye, aho hariho ifoto yanjye, kuri Didier Joye hariho ifoto yanjye, ugende urebe playlist yitwa ngo gutera imbere, urebe izo video zose. Ushobora kutazirebera rimwe, ndabyumva ko ari nyinshi, video 14 ni nyinshi, zose uzirebe, uzirebe uzumve ibintu birimo, ugerageze kubikurikiza. Nashyizemo mu bintu byose navuze muri video, nashyizemo experience yanjye, gusa experience yanjye mu buzima ntabwo ari nini cyane, maze imyaka 7 gusa ndi gukora mu buzima busanzwe, ntabwo ari nini. Hari ibitabo nasomye, hari byose biravanze, hari ibitabo nasomye, hari ibyo nanjye nakoze nkabibona bigatuma mva ku rwego rumwe nkagera ku rundi mu buzima. Ibyo byose biri muri izo video. Ndakwinginze uzazirebe zose, kandi ujyuma feedback umbwire uti ibingibi ndumva ari byo, ibi ndumva atari byo, byose ni sawa, birafasha cyane, biramfasha, bizamfasha wenda ku improving indi playlist nzakora ubutaha. Ibyo ngibyo ndabikeneye, urakoze cyane. Rero ikindi nkwibutsa gukora subscribe. Mubwire iki, niba warebye izi video zose yikaba ari yanyu muri kureba, ngo ukuriye ingofero rwose, warakoze cyane. Nawe rero gushyira mu bikorwa, nanjye ndacyakomeje mbishyira mu bikorwa mu buzima, ntaho ndagera, ndagerageza gukora ndebe nyine ubuzima bujya. Yego, kandi nzajya nkomeza kuko updating aho bujya, nkomeze kukubwira kuri social media, unkurikirane, ushobora kumfollowinga kuri Twitter. Ya, ibyo ni sawa. Ubwo rero tuvuge iki, duhure noneho wind playlist cyangwa se season ikurikiraho. Ntago ndafata ndamenya neza iyo ariyo, ariko ushobora kujyaho yaragiye. Ikindi wibuke mfite indi playlist njya nkora
yitwa inama y'umunsi. Mvugamo ibintu bitandukanye by'abantu bagiye biteza imbere mu buzima bishobora kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Abantu bageze ku bintu bidasanzwe ku isi bafite ibintu bagiye bavuga bishobora kuduha bishobora kutwinspira kuduha hari amagambo agora mu Kinyarwanda kuduha inspiration kudutera inkunga bishobora kudutera inkunga bishobora kudufasha. Iyo ngiyo nayo ujye uyireba. Urakoze cyane rero.